Ni ibiki? Umva mubwire Merine. Uranyumva neza amatwi? Kuva uyu munsi ubaye umugore wanjye. Ibya Cedre nzabyimenyera. Merine. Ndagusabye udakora ikosa ryo kunyegera. Ntunyegere please. Ndakwinginze utanyegera. Uratinyuka umuntu w'umugabo nkawe. Ergura nicaye n'ibintu byose warinkorera ijoro. Noneho ukabikora umuntu nkanjye. Fiyanse wa murumuna wawe. Merine. Ntabwo ntekereza ko agakwiye no kundeba mu maso. Mva nkubwire. Nta kintu nakoze. Umbwire. Uratinyuka ukavuga ngo nta kintu wakoze. Twararanye mu buriri njye nawe. Ese ubundi ejo wambaye ibiki? Iki muri ji wanyakirije. Umva neza amatwi. Nibyo ubona nakoze ejo nkashyira muri ji. Kwari kugira nkumvishe yuko ugomba kubura hano kandi utazahava. Ibindi byose byo kuva hano byo byikure. Umugore wawe. Wa mugabo w'umwicanyi. Gikoko. Umugore wawe. Aho kugira ngo umugore wawe wakubona ugenda. Wagira uri umugabo muzima naho nta mugabo ukurimo nta soni. Wambwa w'imbwa we. Uravuze ngo wambwa we. Soni. Yendi imbwa. Merine. Kuki kigiye gutuma mba umuntu mubi cyane kandi ntari umuntu mubi no kubera iki? Ntabwo ibintu nakoze ari ukukwanga. Ni urukundo rutuma ndumva kunkoresha bino bintu. Ni urukundo ugiye ngukunda. Gusa mbabarira pe. Nta kindi kintu nakora ngo bisubire bino bintu. Ariko ntutume mba umuntu mubi.
gerageza untege amatwi unyumve, wumve yuko byagenda kose tugomba kubana nk'umugore n'umugabo. Urumva? Kandi ubyumve pe. Ubyumve, ubyihanganire, ibindi byose amakosa yaba yarakozwe bizagira uyambabara, ariko tugomba kubana. Ndagira ngo uhaguruke urebe ukuntu wajya gukaraba. Urumva? Urebe ukuntu wakaraba, ibyo kurya birahari mu nzu, buri kimwe cyose hano mu nzu kirimo, nari ko nakwitegura nkajya mu kazi. Kandi utuze, wumve ko nta kundi ugomba kugenda. Allô. BT. So. Hey, Kylie, are you home? Yeah. Ko ndi gukomanga ntiyagira umuntu ufungurira. Sorry, I'm coming, darling. I'm coming. Jesus Christ. Nadia? ariko ntabwo nigeze makana ko ntamuzi. Ariko ngiye nkuko nabigusobanuriye, igihe twabanye mu nzu ari umugore wanjye. Nyuma rero haza kuba ibintu by'ibibazo, nawe urabizi nyine umugore n'umugabo iyo babana mu nzu hakazamo ibibazo ukuntu bigenda. Ngiye namufatiye mu nzu iwanjye aryamanye n'undi mugabo. Ntabwo nzahana. Naratashye nsanga ibintu bye byose yabizinze yanjye. Oya nazaza ku kazi nta kibazo nyine n'ubundi tukaba twabivugana, ariko igihe icyo nakubwira cyo nuko ntazahana ari kabisa. Ndabyumva fana. Amakuru yose rwose mushaka nzaba. Sawa murakoze. Ase nk'ubu ngubu umukobwa yagiye koko. Wankubita utankubita, nkeneye kumenya aho mushiki wanjye ari. Ari muri ribu. Akoshe mareka mbabaze ikintu kimwe. Urashaka kumfungisha? Ni ukuvuga ngo urashaka ubuzima bwanjye burangirira muri gereza. Ariya ni amaraso ya mama. Njye nkeneye kumenya aho mushiki wanjye ari. Kumva ni wowe umuzi, ni nawe mubana. Njye ntabyo ngibyo nabyumva. Umva man, mushiki wawe ni indaya, ni bicano na muto urahazi.
namukuye mu kabari muhindura ubuzima bro, arangije abirengaho ibyo byose aryamana n'inkaritazi imbesire y'umwana w'umusore. bof ibintu uri gukina nabyo ntabwo ubizi. Njye ninabona mushiki wanjye biraba ibindi. Ni we mwirirwana, ni we mugabo we. Njyewe ubushize naje kumureba mufitanye ikibazo arabimbwira, none ngarutse kureba sister nimero yiwe nticamo nta kintu na kimwe. Umva petit frère, uri umwana cyane kandi buri gihe murambikubwira mushiki wawe ni ikirara bro, yaratorongeye yaragiye, uzamukurikira ujye kumushakira ahantu yagiye. Hari ikintu kimwe utaruzi, ariya niyo maraso yanjye, niwe mama wanjye, niwe papa wanjye. Ndaramuka namubonye urabona ko nari umwana nk'uko wabivuze. Uri kuntera ubwoba? Ntabwo ndi kugutera ubwoba. Uri kuntera ubwoba? Uri murantera ubwoba? Uzi n'ikindi, ubwana bwanjye igiye kububona. Imbwa gusa. Abantu bose bazajya babura bazi barebe Pablo ngo abantu babuze. Ntabwo nzana. Umva naguhamagaye nenda kuturi ku mutwe. Naraye mu nzoga sorry. Sinzoga nduvanga umena. Biranagaragara mu maso. Sha nyine je ntabwo meze neza n'amaguru naguhamagaye cyane ndavuga nikanze kukureba. Icyo kibazo. Sha muri iyi minsi ntabwo byoroshye. Mfite ibibazo byinshi cyane. I don't know how I can explain it to you. Sha nyine my mom, she's so sick. Ari mu bitaro. Kandi nowadays ntabwo ndi gukora, nta mafaranga mfite yo kumwitaho, n'utwo duke mbonye nyine mfa kutumuha, ariko nabwo ntacyo bitanga. Sinadana wakoraga byagenze gute? Ibintu byarahindutse, baranyirukana. Ntabwo navuga ngo kunyirukana, ariko bagabanyije abakozi, so nanjye za muri abo ngabo bagabanyije. Gusa nyine ikintu kinzanye hano, nagira ngo ndangire akazi basi. Ikintu cyose nakora nkakuramo amafaranga nagikora, ikintu cyose wambwira, kuko I really need money cyane, ariko ku buryo utabyumva. Ndabyumva. Sorry. Ntabwo byoroshye. Ninde umurimo? Ni sister wanjye umurimo. Ko nawe nyine urumva wampamagara buri kanya, dukeneye iki, nka buri kintu nkora nyine. Ndavuga ni nk'inshuti yanjye, wamfasha basi byibuze ukaba ungurije nk'amafaranga makeya. I'm sorry, ntabwo mfite amafaranga. No wait. Amafaranga akenewe nangahe? Urebye ni nka miliyoni 2. Ashije kuyabona ngaho yabamfashije. Umukecuru ari mu bitaro? Ameze nabi, kandi turebye nabi n'itime ishobora kuducika. That's how it is. Trust me, ibintu byose bizagenda neza, sibyo? Okay. Hano mfite 500. $6. Mary. Ndabona wanze kwitaho,
Kamwiteho. Sibyo? Ndashaka kugira ikintu ufata. Ntabyo njya. Urashaka kujya kunduka? Oya, reka ntabwo njye nakoze, nta nubwo ndoga. Ndagira ngo nibura ugerageze urebe ikintu ufata. Mirini, umva. None se jisi nifunguye urimo kureba none? Hari ibintu ngo barakuroze. Usiri kuzana kugira ni mwe. Ntabyo. Umva Mirini. Umva mbwira wa mugabo. Bazaguhana. Uri kujya mu bisarangira aha ngaha. Bigize. Bande bazamana. Ibintu byo gukora iziko bitemewe n'amategeko. Ribi bimenye yagufunga. Ese undi wafunguye nk'itahi. Mba mubwire. Emery, tega amatwi nyuma. Tega amatwi nkumbi. Nani se wigize bakubwira ko Bibu ihana abantu bakundanye. Hari itegeko se baba mu Rwanda rihana umuntu ukunda undi. Ibyo ni bibwira. Nkunda mfura nkigende. Akomeza kumbabaza. Akomeza kumbabaza. Ese ubwo nakugize? Hari ikintu kize kiba? Umva umbwire, fungura nigende. Ibyo ngubyo byibagirwa aho gufata ibyo. Ndase. Gira vuba se kandi. Enda. Ndavuze ngo rya. Rya vuba. Ndavuze ngo